Yese reka ngushimire nkwifurize gukomeza kuvuga neza we mukunzi ibiganiro tugenda tukugezaho bya buri munsi. Uyu munsi ndaje ngo tuganire ku makuru agezweho ya siporo muri uyu mugoroba. Ni amakuru tugiye kwibanda ku ngingo zigiye zitandukanye. Turi bunyura mu ikipe ya Rayon Sport ku bijyanye na transferi, turebe uko bimeze. Witwa Azizi Basane kuranya ngo hari deal yararimo, ariko abareba bamubwiye ati uramenye genza gakeya. Mu ikipe ya polisi bamaze gusa n'abanyuzamo umweyo, ndetse banahereye ku mutoza Amashami Vincent ndetse na bamwe mu bakinnyi rwose bamwe bagiye banibazaho, barimo uwitwa Cukuma Audrey. Turuze kunyura mu ikipe ya Sunrise ho gatoya. Mutoza Munyeshema Gaspari wazamuye ikipe ya AS Muhanga, yanazamuye andi makipe arimo na Rutsiro, yamaze kuba asinyishwa amasezerano y'umwaka umwe mu gihe azaba ari mu ikipe ya Sunrise kugeza sezirangiye, kugira ngo barebe ukuntu barabo bagaruka mu cyiciro cya mbere. Nayo makuru tugiye kutuvuga ko cyo gusaba no gukanda subscribe, like, share ndetse na comment. Reka duhere ni ikipe ya Rayon Sport ho gatoya. Witwa Azizi Basane kuranya yasabye ikipe gutandukana nayo, ndetse ngo yasabye yuko ngo yabaha ku mafaranga kugira ngo byibuze agure umwaka w'imikino asigayemo, ko murabizi ko agifitemo amasezerano agera ku mwaka. Rero mu byo abayobozi baganiyeho bavuga ko ngo bagomba kubanza kubiganiraho bose bakabyemeranya kugira ngo babe bakwemera ayo mafaranga ari kubaha, kugira ngo bamuhe release leta batandukane. Ngo amakuru baje gusanga amakuru yose ari kujya hengama, ngo akinyuza ku bibuga by'indege bigiye bitandukanye, ngo akagaruka ishyorongi. Ubuyobozi burarebana bati bati ibyo Jaberi yadukoze nuko bimeze. Abayobozi ba Rayon Sport bahita bafata umwanzuro yuko ngo nta bihumbi 50 babonye ku meza, ndetse ngo ikipe inamushaka ngo ize biganire, ngo nta kintu bari buvugane n'uyu Azizi Basane kuranya umunyakameroni. Rero wagize umwaka mwiza mu ikipe ya Rayon Sport, kuko yabaye umwe mu bahojejeho gakeya, kuko abantu barabizi ko mu gihe shampiyona yasozaga Fazare yari umusore umeze neza cyane muri Rayon Sport, ndetse yari no kubafasha muri resultat bari kubona, kuko abantu barabyibuka ko yari Rayon Sport yari iri gutwika koko. Nyuma y'imikino igera kuri 13 batsinzwemo umukino umwe wonyine wa Mukura hejuru ya 15, Azizi Basane yari umwe mu batwaye ikipe ya Rayon Sport. Gusa muri window transfer y'ukwezi kwa mbere yagize uruzinduko ajya mu biruhuko mu gihugu cya Cameroon iwabo. Binavugwa ko navuganye na bamwe mu bumugurishaga nyine mu bagenti be, ndetse namwe mu makipe ngo we mu gihugu cya Tanzania, ngo uko yayerekezamo asa n'uwaje kwivumbura, kuko barabyibuka ko agenda nyine yazanye ibibazo byo kwaka ngo ibirarane by'imishahara bamurimo, ndetse na rekritoma biza kurangira abayobozi birwanyeho baraterateranya kugira ngo bayamubonere byibuze barebe ko bamukira, ariko biza kurangira agaruka ari hasi pe mu bijyanye na forum. Ariko navuga ko nko kuva kuri match nk'iya 22 cyangwa 23 gutyo muri shampiyona yari yongeye kuba Azizi Basane, kuko abantu barabyibuka rwose ari match nyinshi yagiye hari Rayon Sport muri iyi mizo ya nyuma, nubwo byaje kurangira nyine n'igikombe batagitwaye. Ubwo rero ni ibyo ngibyo nakubera kuri Azizi Basane, ngo urugendo barwemeraga n'ikipe rwose bakavuga ati yeze tuganire, ariko bakibona bagisesengura bagasanga ngo inzira zose zikura Azizi Basane muri Rayon ngo ziri kugenda zikamunyuza ikanarangira, ariko zikarangira zimujyana ishyoronge. Bazamubwira bati uramenye ikipe igushaka nize tuganire, ize hano ku meza tuyirebe tuganire, mbese turugure nyine tuziranye. Ariko ibyo ngibyo uri kuzana ngo tuguherere izi leta byo nta birimo, ngo n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bwabimubwiraga. Bamwe nyine muri transfer ziri kugenda zivugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Gusa iyindi nakubwira wita Bedi Bigirimana, barabizi ko amaze no gusezererwa mu ikipe ya polisi, wenda
gatoya aho ndi buze no kuba mbigarukaho mu kanya gato ngeze ku ikipe ya polisi, ariko hari n'izindi rema Rayon Sport iri kugenda ishaka. Mu minsi ishize twabonye Umar Aba mu rutahizamu top scorer w'umwaka ushize w'imikino 2024-2025 ibitego 17 muri ikipe ya Bugesera, biza kurangira yifashije kutamanuka mu cyiciro cya kabiri. Biza rero kutuma performance yari yageze bamwe mu makipe rero atangira kumutekereza, arimo n'ikipe ya Rayon Sport yifuza kumufata nka nimero ya kabiri kuri Faringanye ufite ikibazo cy'imvune utaranasozanyije na Rayon Sport umwaka w'imikino kubera ko yari yaravunitse kuri match bakinnye n'ikipe ya Magaju. Ikindi navuga nuko kuri Rayon Sport baracyatekereza kwitwa Rushema Chris nk'uwaza gusigariraho witwa Omar Nyinge mu gihe yaba atandukanye n'ikipe, kuko ngo Omar Nyinge nyuma yuko hagaragaye ko ahenda ikipe ya Rayon Sport ku bijyanye n'imishahara ndetse n'amafaranga bamuguze ngo ni menshi, kuba yicara rero ngo ntago bibashimishije kandi nawe ubwe ngo arashaka kugenda, bityo rero ngo bari gutekereza yuko uyu Omar Nyinge mu gihe yaba agiye barahita basinyisha Rushema Chris akaza gufatanya na Youssou Diagne ndetse na Nshimiyimana Emmanuel Kabange ndetse n'undi mudefenseri bari buze kuba bashaka. Havuzwe abitwa Bandize Samuel, havugwa amazina agiye atandukanye ariko nta mwanzuro barashyiraho, niyo mpamvu nyine bikiri ibihuha. Reka tuve mu ikipe ya Rayon Sport ho gatoya rero, reka twerekeze mu ikipe ya Polisi. Ikipe ya Polisi ni ikipe yari yakoresheje amafaranga menshi muri recruitment z'umwaka ushize, biza kurangira bitabahiriye muri shampiyona hagati, biza kurangira bitabahiriye basoreza ku mwanya wa 7. Ni ikipe yari yagerageje, yabasoreje ku mwanya wa 4. Ni ikipe yari yagerageje kugenda yongeramo amaraso mashya n'abakinnyi bakomeye, ariko buri uko seze zangiye buri gihe twibaza ngo Polisi byipfira he, Polisi byagenze bite, Polisi n'indura yirokora bitewe na element iba yasinyishije. Turavuga uyu mwaka niwe wa Polisi, ariko bijyaniranye n'uburyo nyine stati y'ikipe n'uburyo iyobowe biza kurangira rero resultat zitagenze neza. Ni muri urwo rwego rero bamaze gusezerera abakinnyi bagera kuri 3 barimo aba bose bari bashoje amasezerano ndetse n'umutoza Mashami Vincent niwe bahereyeho umutoza nyine watsindiye igihembo cy'umutoza w'umwaka muri sezi ishize, ariko ntago byigeze byishimirwa na bamwe kuko ntibabyemeraga, kuko abakinnyi Polisi basinyishije nyine ntago byari convaincre kuri buri umwe wese wanabitekereza. Reka tuve aho ngaho twerekeze ku bakinnyi yabasinyi batakaje. Uwitwa Abedi Bigirimana yaramaze gusoza amasezerano, no Umurundi waje avuye mu ikipe ya Kiyovu mu masezerano y'imyaka 2 rero yitwaye neza, yagerageje kwitanga, yanagaragaje urwego rwose rutandukanye rw'abakinnyi ba Polisi nk'ibisanzwe. Nguwo bamaze gutandukana. Uyu nguyu Abedi Bigirimana aravugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Abedi abantu baratekereza bati Rayon Sport ikimara gutakaza Muhire Keve ikaba yumvikanye na Tansere Mosengo Guaise, batanavugana na Bedi ngo babe babiri cyangwa bakaba banasinyisha umwe muri bo, nta makuru agenda avugwa, ariko Abedi Bigirimana yamaze gutandukana official n'ikipe ya Polisi, bamaze kumusimira ndetse bashimiye witwa Corovis n'umuzamu utarigeze abona umwanya kubera Niyongira Patience ndetse na Rukundo Onesime batigeze bamuha agahenge ko guhumeka. Isamu barisimburanye, we ndekereza ko nta n'imikino 3 yigeze akina muri iyi sezo y'imikino. Basezereye uwitwa Cukuma Audrey, umusore mugufi y'abantu baramuzi, wagerageje kwitwara neza gake gashoboka nyine mu bushobozi yari afite, mu bwitange bwashobokaga, nawe birangiye bamusezereye. Abantu barabyibuka ko yatsinze ibitego by'imitwe 2, abantu nyine nibyo bahita bamwibukiraho, yanatsinzemo apira, ariko nawe bamaze kumusezerera. Basezereye Kwitonda ari n'umudefenseri utarigeze abona umwanya kuko bari biramforushe bishoboka, bari bazanye abitwa ba Isa Yakubu, bazana uwitwa David Chimezi, bari bafite Ndize Samuel, biza kurangira atabonye umwanya, nawe bamaze kuba bamusezerera bamubwira ati turagushimiye. Reka nsoreze kuri Munyeshema Gaspari. Munyeshema Gaspari yari umutoza wa AS Muhanga, umwaka ushize w'imikino yayizamuye mu cyiciro cya mbere. Munyeshema Gaspari yazamuye ikipe ya Rutsiro ndetse
mu mwaka nk'ibiri yari isize ndumva yarigeze no kuba yatoza mu ikipe ya Nyanza FC, bari gushaka kuzamuka mu cyiciro cya mbere ntibyaza gukunda, aribwo yahitaga aza i Muhanga. Uyu Munyeshema Gaspard rero yamaze kumvikana n'ikipe ya Sunrise kuzayitoza umwaka w'imikino utaha kugira ngo barebe ko bazamuka mu cyiciro cya mbere nk'ikipe y'akarere ka Nyagatare, ndetse inafashwa cyane n'intara y'Iburasirazuba. Ubwo bari mu rwego rwo kureba ukuntu bagarura ikipe mu cyiciro cya mbere. Munyeshema Gaspard rero ni umwe mu bafite experience mu kuzamura amakipe, ubwo rero we yamaze kuba joining ikipe ya Sunrise, yasimbuye Jackson Mayanja mu myaka 2 ishize, wari baramanukanye ni ikipe ya Sunrise. Rero ubwo araba abafasha kureba ukuntu bazamuka mu cyiciro cya mbere. Reka tuve kuri Jackson Mayanja ndetse na Munyeshema Gaspard, reka nsorezeho gatoya ku muntu witwa Sostene Habimana Ekei Lumumba. Ni umutoza wa Musanze FC wari umazemo igihe nyuma y'uko batandukanye n'abitwa ba Niyongabo wa Marisi, bitwa ba Seninga. Uyu Habimana Sostene Lumumba yagiye muri ikipe amaze gusezera mu ikipe ya AS Muhanga imanutse mu cyiciro cya kabiri. Rero nawe yamaze gushimirwa, bamaze kuvuga bati komite iragiye, abakuzanye baragiye, rero nawe shaka ukuntu wareba ukuntu bigenza, ntago tuzakomezanya sezo y'umwaka utaha w'imikino. Ni gutyo gahunda zimeze. Reka amashimire mbifurize gukomeza kugira umugoroba mwiza, ngusabe gukanda like, share ndetse na comment kuri kino kiganiro, ndetse nanakwibutse gukanda subscribe. Ngewe nitwa